Guys, munyemerere tuganire kuri iyi nkuru y'uyu mukobwa waje kuba yitaba Imana, umukobwa witwa Ishimwe Odile. Ishimwe Odile, umukobwa mwiza cyane, ubona ko ari umujene kandi ubona ko rwose yari umujyambere. Uyu mukobwa akaba yarazwi nko kuri TikTok, aho yari afite abamukurikira barenga 2000 n'abandi. Uyu mukobwa akaba yari umukobwa waje gufatwa n'uburwayi nk'uko abandi bose barwara. Hanyuma uyu Ishimwe Odile aza kwerekezwa ku bitaro, ntashatse kuvuga izina aka kanya, ariko byo muri uyu mujyi wa Kigali, nk'uko ubutumwa bwanditswe na musaza we akawupostinga ku mbuga nkoranyambaga, agataginga ndetse n'abantu bagiye batandukanye, uko bwaje bubivuga. Uyu mukobwa Ishimwe Odile yerekejwe rero kuri ibyo bitaro kugira ngo yitabweho n'abaganga. Hanyuma agezeyo aza kugenda yakirwa n'abaganga, nk'uko ubutumwa bwe bubivuga. Nagira ngo ntatinze nkunyuze kuri ubu butumwa mbugusomere, hanyuma wumve uko musaza we yaje gushyira hanze iyi nkuru y'uyu mushiki we witwa Ishimwe Odile, uko yaje kwitaba Imana mu bitaro ahohotewe cyane cyane n'abaganga ndetse cyangwa se abadogiteri bagombaga kumwitaho, ahubwo nabo ubwabo bakaza kumusonga bakamukorera ibyamfura mbi. Uyu musaza we yaje ku mbuga nkoranyambaga arapostinga, yandika ngo mu rurimi rw'Icyongereza yabyanditsemo, ndagira ngo nze ngende ndusoma ariko nanabasobanura gake gake mu Kinyarwanda kugira ngo abantu bose bagende bumva icyo uyu musaza we yabashe gutangariza abantu muri rusange. Uyu musaza we rero yaje kwandika iyi nkuru ayitangariza abantu muri rusange y'ibyabaye kuri mushiki we, aho yahohotewe ari ku bitaro, agahohoterwa n'abaganga bagombaga kumwitaho bakamuvura agakira. Iyi nkuru rero yayitangiye agira ati: "This girl fell ill and was taken to the hospital." Uyu mukobwa ngo yari arwaye, hanyuma atwarwa ku bitaro. "The doctor said that this girl was admitted to the hospital because she was very seriously ill." Uyu mukobwa rero yaje kugenda yakirwa ku bitaro ndetse ashyirwa mu gitanda cy'abarwayi baguma ku bitaro bitewe n'uko yari arembye cyane. Noneho ngo "The doctors kept asking her relatives for expensive medicines." Noneho ngo abaganga, abadogiteri bagomba kumwitaho, ngo bakomeje batuma ababa hafi y'uyu mukobwa cyangwa se abo mu muryango we kuzana imiti ihenze babatumaga. "But instead of giving them to treat her illness, they sold them." Noneho ngaho kugira ngo bamuhe ya miti batumije ihenze, ahubwo bo bagafata umwanzuro wo kuyigurisha hanze y'ibitaro. Akomeza agira ati: "When the girl's elder sister visited her at the hospital, she gave her a piece of paper stating that the doctor was sexually assaulting her at night and that she was not being given any treatment." Rero ngo ubwo uwo mukuru w'uyu mukobwa yamusuraga mu bitaro, yaje kugira gutya amuhereza agapapuro gatoya yanditseho ko umuganga cyangwa se dogiteri yaje kuba amuhohotera mu ijoro hagati, kandi ibyo ngibyo bikaba nabyo nta n'umuti yigeze abihererwa. Akomeza agira ati: "She could not cry out for help because she was unable to speak." Ni ukuvuga ngo uyu mukobwa ntiyabashije gusakuza nibura ngo atabaze mu gihe yarimo ahohoterwa n'abaganga, kubera ko ntabwo yabashaga kuvuga bitewe no kuremba. Akomeza agira ati: "Later this girl passed away." Nyuma yaho rero uyu mukobwa yaje kwitaba Imana. "The police arrested all the doctors suspected of abusing her." Aba baganga bose bashinjwa kuba baramuhohoteye, polisi yaraje irabapakira irabajyana kugira ngo bajye kwisobanura kuri ibi byaha bashinjwa n'uyu mukobwa wasize yanditse agapapuro, hanyuma akaza kurangira yitabye Imana, yiviriye mu mwuka w'abazima. Imana imuhe iruhuko ridashira uyu nguyu Ishimwe Odile. So ibi ngibi rero byabereye ku bitaro bimwe, nubwo hano mbona babimentioninze, ni ibitaro bimwe bikomeye hano mu mujyi wa Kigali, ntashatse kuvuga kugira ngo hato wenda ntaniteranya n'ibitaro. Ariko ikigaragara cyo iyi nkuru irababaje, iteye agahinda ku mwana w'umukobwa w'umujene, yarwaye nk'abandi bose nk'uko barwara, ariko bikarangira umudogiteri wakagombye kumuvura akamwitaho agakira, ahubwo yongeye akamusonga akamusambanya nijoro, umwana atabasha kuvuga kubera kuremba. Hari igihe kigera umuntu akaremba akaba atabasha kuvuga. So undi rero profite iyo occasion, dore ko ngo bari bamushyize mu byumba bidasaba umurwaza, bisaba umuganga. Bisaba ko umuganga wenyine ari we ushobora kumugaburira, akanamuha n'imiti, ndetse akanamukurikirana mu buryo bwose bidasabye umurwaza. Byumvikana ko uyu mukobwa, uyu nyakwigendera, yabaga ari wenyine ku gitanda aho ngaho mu bitaro, we na dogiteri bonyine bashobora kubonana. So muri ubwo buryo rero dogiteri ngo aza guprofita, ngo aramusambanya nijoro. Aya makuru rero twakomeje kugenda dukurikirana, ariko tuza gusanga umuvugizi wa RIB, Thierry B Dr Murangira, tuza gusanga umukuru wa RIB ari we Dr B Thierry Murangira nawe yaje kuyakomozaho mu kiganiro n'abanyamakuru, ubwo uwitwa Emmy wo ku Gihe, Emmy Ikinege, yamubazaga ku bijyanye n'urupfu rw'uyu mukobwa Ishimwe Odile, uko byagenze cyangwa se iperereza aho rigeze. Nuko mukurikirane ijambo rya Dr B Thierry Murangira, uyu nguyu umuvugizi wa RIB, akomoza ko ku bijyanye n'iperereza ku cyishe uyu mukobwa cyangwa se ku bafashwe bashinjwa kumusambanya mu bitaro hariya. Nari mpavuze, ariko reka mpareke. Kurikirana ikiganiro nawe wumve. Murakoze. Nitwa Emmanuel Nsengiyumva, ndi umunyamakuru wa Igihe. Ntandukiriye gato kuri iki kiganiro mwaduhaga, mfite ibibazo bibiri. Icya mbere, mu minsi ishize, ku abakurikira ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru binyuranye, havuzwe inkuru y'urupfu rwa Rwamurima Diogene, umwanditsi w'urukiko mu Rukiko Rwisumbuye rwa Huye. Mwatubwira aho iperereza rigeze? Hanyuma icya kabiri nihuse, tumaze iminsi ku mbuga nkoranyambaga tubona amashusho y'umuryango w'uwitwa Odile Ishimwe witabye Imana aguye mu bitaro. Reka nkabanza nkagusubiza icya mbere, noneho n'icya kabiri ukakibaza. Nta kibazo. Urakoze cyane. Nibyo, hari urupfu rw'umugabo witwaga Rwamurima Diogene, wari umwanditsi mu Rukiko Rwisumbuye rwa Huye. Yitabye Imana, RIB irabimenya, ikora iperereza, ijya ahabereye icyaha, ifata ibimenyetso byari bihari, hanyuma umubiri woherezwa muri Rwanda Forensic Institute kugira ngo hakorwe umubiri upimwe mu rwego rwo kumenya impamvu ishobora kuba yateye urupfu. Ubwo ngubwo mu rwego rw'iperereza. Hanyuma résultats zasohotse, résultats zavuyemo, zatanzwe na Rwanda Forensic Institute, zagaragaje ko uriya Rwamurima Diogene yapfuye azize ibyo bita stroke. Stroke ubwo ngira ngo birumvikana, ni ifata mu mutwe, imitsi yo mu mutwe. Ibipimo byagaragaje ko yari yagize kuva cyane mu bwonko, akaba ari cyo kintu yazize. Ariko mu iperereza, ngira ngo ryabayeho mu iperereza mwararibonye, mu iperereza twakoze hari ubundi butumwa bwari bwoherejwe n'umuntu witwa Shyaka Robert, nawe ni umwanditsi w'Urukiko rw'Ibanze Gatunda muri Nyagatare. Ni ubutumwa yanditse bwashenguye benshi, bwanatangaje benshi, aho yishimiraga urupfu rw'uyu Diogene, ndetse avuga ko abonye umwanya agiye kumusimbura. Ibyo rero mu rwego rw'ubugenzacyaha twabibonyemo nk'ikintu tugomba gukoraho iperereza. Yahise afatwa, arakurikiranwa, ubu ngubu akaba akurikiranywe ku cyaha gihanwa n'ingingo ya 130, bivugaho gushinyagurira umuntu. Uyu urebye ubutumwa yanditse, dushingiye ku magambo yanditse, ngira ngo mwarayabonye, si ngombwa ko nyasubiramo, ni amagambo mabi cyane umuntu atakwifuriza undi, nubwo mwaba mufite icyo mupfa. Umuntu witabye Imana hari umuco y'uko yubahwa, ariko kumukurikiza amagambo nk'ariya mu rupfu rwari rutarasobanuka bihita bituma aba ukekwa nimero ya mbere. Ibyo bigaragaza ko yari afite n'amakimbirane. Ibyo rero ni ugushinyagurira umubiri w'umuntu. Bishingiye kuri ariya magambo yatangaje, none abitangaza mu rubuga ruhuriyeho abakozi batandukanye bari muri sector imwe y'ubutabera, abantu benshi byaranabatangaje, byarabatangaje. Nta kuntu umuntu yatinyuka kohereza ubutumwa buriya. So akaba akurikiranyweho mu byaha akurikiranyweho icyo cyo gushinyagurira umuntu bishingiye kuri ubwo butumwa. Ubundi urebye iyi ngingo ya 130 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange, igihano kirimo aramutse agamijwe n'urukiko ni igifungo kiri hagati y'imyaka 5 n'imyaka 7. So, iperereza rero rirakomeje n'ubundi kugira ngo tumenye icyihishe inyuma ya buriya butumwa. Kuba rero yarapfuye, uwo Diogene yarapfuye yishwe na stroke, hariho byinshi byagiye bivugwa, ariko birumvikana ko ntaho bihuriye no kuba yaracitse ku icumu. Ni urupfu ruri isolated, bidafite aho bihuriye no kuba yaracitse ku icumu. Ngira ngo turasaba n'abantu wenda za speculation zihari ziveho, banazigabanye, kuko burya uko mugumya mukora ku kiganiro cyane mushaka ngo kujya kure, rimwe na rimwe hari abo bikomeretsa, Ngira ngo ubu butumwa dufatanye kubutanga, izo speculation, uko gukeka, kuganisha, guhimba, gutangaza ibihuha, ubwo ibyo biveho. Ngira ngo ibyo turabyumvikana. Murakoze. Ibyo nagutangarije ni ibi ngibi. Ibyo abantu bavuze ubwo urabifata, ubwo urahitamo icyo ufata, ariko ukuri nkubwiye ni uko. Murakoze. Icya kabiri nicyo nari nkomojeho. Tumaze iminsi ku mbuga nkoranyambaga tubona uwitwa Ishimwe Odile witabye Imana avuye mu bitaro bya CHUK. Ni urupfu rutavuzweho rumwe. Twanabonye n'amashusho ya bamwe bo mu muryango we bavuga ibintu binyuranye. Donc ni urupfu rutavuzweho rumwe. Ntekereza ko ari nk'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mushobora kuba mwararukozeho iperereza. Se ryaba ryarabayeho, ryageze ku ki? Murakoze. Urakoze cyane. Wenda mbere y'uko tugera ku rupfu, reka tubanze tujye ku uko ikibazo cyatangiye. Ubundi uyu tariki ya 19 z'ukwezi kwa gatatu, RIB ya Nyarugenge yakiriye ikirego, ikirego giturutse kuri uwo mwana w'umukobwa w'imyaka 29. Yaregaga umuforomo ko hari ibikorwa amukorera bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina. So, iperereza ryarakozwe, uwo muforomo arafatwa, arafungwa, ndetse dosiye irakorwa ijya mu bushinjacyaha, ubushinjacyaha nabwo buyiregera urukiko. Ni tariki 19 z'ukwa gatatu. Hanyuma tariki 16 z'ukwa kane, Mata, uyu mwana w'umukobwa Odile yitabye Imana azize uburwayi yari amazemo igihe, kuko yari arwariye muri ICU, hahandi bita ku ndembe. Urumva ICU, umuntu aba ageze muri critical condition, aba ageze mu bihe biremereye. Aho rero yaje gupfa bishingiye kuri iyo ndwara yari arwaye ifitanye isano no guhumeka. Ntabwo wenda turi bujye muri détails ku impamvu z'ubuzima bwite bw'umuntu. Hanyuma nyuma y'urupfu, umuryango we hari ibyo waje kuvuga ko utishimiye. Bimwe babicisha ku mbuga nkoranyambaga. Ubu ngubu rero hari iperereza riri gukorwa kuri ibyo birego umuryango we wagiye utanga, bavuga ibitaragenze neza mu bitaro aho yavurirwaga n'ibindi byose bumva bo batishimiye. Ubu nibyo biri gukorwaho iperereza. Tukaba dusaba niba hari n'undi nawe waba ufite amakuru kuri ibyo ngibyo, yakwegera urwego rw'ubugenzacyaha akayatanga. kugira ngo ukuri kugaragare kuri ibyo ngibyo. Ngira ngo nicyo twavuga gusa. Ikindi twasaba, iyo ibintu byaje gutyo, byikubise mu itangazamakuru gutyo, ngira ngo statement igomba kwizerwa ni iy'ubugenzacyaha. Ibyo birakorwaho, biri gukorwaho iperereza. Dusabe n'abantu ko bataza kuyobya iperereza, kuriyobya, cyangwa ufite amakuru yatanga, ariko kugenda kwa kundi mukoresheje ya terme ngo umuntu yitereka akavuga speculation y'ibyo ngo yumvise, nawe agashyiramo umunyu bitewe n'amarangamutima, rwose tubigabanye. Statement y'ukuri ni iyi ngiyi: biri gukorwaho iperereza. Ibirego bariya umuryango wa Odile uri kuvuga biri gukorwaho iperereza kugira ngo ukuri kwabyo kugaragare, kumenyekane. Kandi icyo twabibutsa, nta muntu uri hejuru y'amategeko. Dr. Wa muforomo mwafashe akanafungwa, bya byaha bikoraga Odile arwaye cyangwa yari atarajya kwa muganga? Donc waduhaye details kuri icyo cyaha. Yari ari kwa muganga. Urumva umuforomo umwe ari muri ICU, undi ari kwa muganga. Wenda sinjya kuvuga ibyo umuforomo yireguye, kuko ibyo ni iby'urukiko. Urukiko nirwo ruzanzura, ariko ni ibyaha byakozwe ubwo Odile yari arwaye, bivugwa, bikekwa ko byakozwe, ni ibyaha bikekwa ko byakozwe igihe Odile yari arwaye, ari mu bitaro muri ICU, hamwe bita ku ndembe. Murakoze, Dr. Ngeni Ruti wa The Future TV. Tukiri ku bibazo bijyanye n'imbuga nkoranyambaga, muri iyi minsi 2 ishize twabonye ibiganiro kuri YouTube by'umugabo wahoze ari umunyamakuru witwa Sibomana Atanazi. Ni ibiganiro twabonye byiganjemo amagambo asa n'atera ubwoba abatanga ubuhamya kuri Jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse hagaragaramo no kugoragoza izina rya Jenoside yakorewe Abatutsi. Nifuzaga kumenya niba ibyo bintu mwarabibonye se, ese niba mwarabibonye mubivugaho iki nka leta? Urakoze cyane, Ruti. Ndagusubiza mu ijambo rimwe: burya ijisho ry'ubugenzacyaha ntirihuga. Ngira ngo ubu urumva icyo nsobanura. Niba mwarabibonye, ijisho ry'ubugenzacyaha ntirihuga. Urakoze, ibindi nta kindi narenzaho. Twanzure? Nanyuzwe, nanyuzwe. So, mwakoze cyane rero. Ubu naho ubutaha. Ngira ngo icyo nabasaba, mwe muretse bahise bafunga, kandi naho harimo ubutumwa. Icyo nabasaba, ubu butumwa urumva buba buri mu ngingo zitandukanye. Ingingo nyamukuru n'ubundi ndabasabye ko ijya ikomeza ibe nyamukuru, ibindi bize ari nk'inyongera ku makuru Abanyarwanda ku kuri Abanyarwanda bakeneye kumenya. Ariko ndabasabye ko ubutumwa nyamukuru bube nyamukuru, ntimuhere kuri ibi bya nyuma. Hari ikintu musanga mwahereye ku bya nyuma kandi ibya mbere ari byo principal. Kugira ngo buriya abantu bababariye muri kiriya muri biriya bintu byiswe kinowa ni benshi. Turashaka ko ntawe uzongera kugwa muri uriya mutego rwose. Bose babimenye, ubu butumwa babumenye, nta muntu ugomba kuza, kuko niko tubica. Iby'iminara twarabivuze, abantu babivamo. Ubu abantu bavuye muri ibi bindi byo bya piramide, ubu bariga amayeri mashya, ubu bari bujye kwiga amayeri mashya. Ariko uko yaza kose, amayeri uko yaza kose, bajye bibuka ubu butumwa twatanze, ko bagenda biyuburura bazana andi mayeri y'ikintu kitazwi. Mbere bari bariyise abantu bo mu Rwanda, ubu batangiye kwita abantu bo mu mahanga, barakoresha n'indimi zitandukanye, baraza basa neza, baraza mu modoka bakodesheje, wayibona ukavuga ati: "Wa muntu ni umushoramari koko." Ibyo ntibibakanga. Uko aje asa ntibikwiriye kugukanga. Kuza mu modoka nziza, yambaye ikositime, avuga Icyongereza, akoresha umudamu, akoresha indimi zose, ibyo ntibigukange. Ibyo ngibyo nibyo bituma abantu bagwa muri uwo mutego. Kuko nawe agomba kwigaragaza nk'umuntu ufite amafaranga, uje gushora imari koko, avuga ururimi, afite impapuro, afite abantu bamugaragiye, yitwaye kwa kuntu nawe ugeraho ugahungabana. Turasaba abantu ko ibyo ngibyo bitabakanga, ariko natwe turababwira ngo uko waza witwara kose, ngira ngo mwabonye amasura yabo bariya. Reba bariya bantu, yambaye koko, yafunze tie, yagukanga. Ubaye uri umuntu ukangika, tugire amakenga. Murakoze cyane.